kandarayi ki komenti kivu Eric Bruce Official kugira ngo mufashe abana banyu batere imbere. Niba ukunda filimi cyane kuri Eric Bruce Official kugira abana banyu batere imbere. Tozo. Nako tako kutumela nyo mukare bilo video na sasa na subscribe kuri Eric Bruce Shunganya wa nyumukarebi na video kora subscribe kuri Eric Official abana banyu bagatiye ngiye shimakwa mwa shunganya nyukarebi na video subscribe kuri Eric Official Asa samburiye ugasaba naruse Nashishikariza abantu gukanda subscribe kuri Eric Bruce Official haba komedi nziza cyane byaba byiza muzirebye namwe mukagiherwa n'ubuzima Hola bakangura abanyarwanda bose ukanda subscribe kuri YouTube channel yacu ariyo Bruce Eric Official wa wow, mwaramu koze cyane Hola. Bakangaruje gushaka. Hola. Hola. Kare Eric Bruce Official. Ndagushimira cyane ko wafashe umwanya wawe ukareba ino video. Ndagushishikariza kuba wakanda subscribe kugira ngo ujye ubona izindi video hano wacaho video zitandukanye filime abantu babyina amva ya dufashe dukandire subscribe ku buryo unagasharinge comment n'iki tuba tubikeneye kugira ngo abana batere imbere sawa